tw'imitima n'ubwenge buhanitse n'ubwenge bushize amanga kugira ngo ijambo ryawe ribone ubuturo muri twebwe kora byose kuba ushaka kwawe mwami wacu dukunda amen. Ijambo ry'Imana iyo turi buhagararireho uyu mugoroba turasoma ubutumwa bwiza bwa Matayo n'ibice byaho bitanu n'umurongo wa 13 Matayo ibice bitanu umurongo wa 13 Bibiliya ijambo ry'Imana aravuga ngo muri umunyu w'isi mbese umunyu ukayutse uzajyoshwa niki ngo ntacu ubukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira amen. Nakira ijambo ry'Imana kandi muri komera amashi mbere ntaraganira ijambo ry'Imana ya Amen. Ufite Bibiliya ijambo ry'Imana ayisome nasome muri Bibiliya yera ariko ufite Bibiliya ijambo ry'Imana ahadusomere abari yes muri umunyu w'isi ariko se iyo umunyu wamaze gukayuka wakongera kuryoshwa niki ntaco uba ukimaze ahubwo ujugunywa hanze abantu bakawukandagira amen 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 mongere mukomere data mashi hanyuma dukomeze turashima Imana kuri uyu munsi kubera yuko Imana tugiriye neza tukongera kuba hano twari tubakumbuye twero kumwaka ushize ariko tuba tubazirikana kandi mukomeza kwa mu mitima yacu amen kuba rero Imana yatugiriye neza tukagaruka hano tukabasanga muri bazima turabishimira Imana Imana yo mwishuri yabikoze mwikomera amashi menshi cyane kandi buri muntu wese yikomera ndashima Imana kubwo umushumba wari uyoboye urusengero Imana yaciriye inzira akaja hanze nshuti yanje magara twabanye mu Rwanda turanakora umurimo w'Imana icya kabiri twari twarahanye nawe igisa n'igihango yuko buri gihe cyose nzazangera muri Nairobi ntazataha ntageze hano numva rero naravyemeye kandi n'uyu munsi cyatumye nza no gushima no kugira ngo ngaruke n'ubundi nongere ayo masezerano tuyasinyane n'abasigaye bahagarariye urusengero amen. Ikindi kirimo muri ico ngico nuko nshimira Imana ko abahagarariye n'urusengero ntabwo ari inshuti navuga ko ari abana banje nabo nareze ari Kefa ari na Baltazar nabo twasenganye ariko kandi ndanabigisha n'ubwenge busanzwe bwo ku ishuri rero kuba barasigaranye urusengero ndabishimira Imana cyane amen. Hano muri Nairobi mfite abapasiteri 11 nigishije abanyeshuri baje baciye mu biganza byanje ndabigisha 11 ndi bamaze kubara ariko ku isi bamaze kuba benshi cyane hamwe nabo urumva rero ko nabangaba buri urusengero abapasiteri banyu barimo
ibyo nabyo ndabishimira Imana yabikoze Imana yo mu ijuru ihabwa icubahiro cyakabiri ndashimira Imana kubera yuko kunda mu itorero abantu bagize inzego zibiri kunda abapastori abashumba abashumba nyabo bakijijwe bazi Imana atari babashumba bagira mayeri bashumba bamayeri abo ngabo simbakunda naje ndu mushumba ariko baryo bagira mayeri gukora amanyanga gukora amafuti simbakunda ariko bashumba nyabo bakijijwe bazi Imana abo mwuka yahaye kuyobora intama z'Imana abo ndabakunda cyane byimaze kandi sinja mbatinya kubabwira ukuri iyo ndeba ko hari ibintu z'amafuti bagiyemo ndabivuga simbitinya kuko babameze nkaje nubwo bamwe bataza babyumva neza bamwe bakandakarira abandi bakanduka ariko ntacyo bitwaye hari mwene Jules César yaravuze ngo nibashake bamwange ngo ariko bamutinye nubwo bantuka ariko bagatinya ijambo ry'Imana ntacyo zambwira ngiye kurinda ndanezerwa amen bashumba rero baraha bazimana ndabakunda namwe bashumba muyoboye uru rusengero muzaba bashumba bazimana bataraba mayeri bataraba gucisha iruhande nimuba abanyamayeri bo gucisha iruhande ntimuzaba inshuti zanjye sibyo ariko ndizera ko mutaraba abanyamayeri muri inshuti nziza ko nabamenyekera mukiri bato kugeza n'ubu abo ndabakunda byimazeyo mfite urubuga rw'abashumba 430 barenga abo nibo njewe nshumze ntabwo nshumze abapapa n'abamama n'imisore oya nshumze abashumba 430 barenga nzanigisha ijambo ry'Imana bamwe bari ahangaha urwo rubuga barurimo narumushizeho pasiteri ejo bundi n'abandi benshi hano Nairobi benshi cyane bo ku isi yose nabishiriyeho kubera kubakunda kugira ngo tubahugure benshi ntibize Bibiliya abandi ntibize teoloji ariko bagiriwe amahirwe yo kuyobora ku mwuka wera no kubagirira icizere ariko umwuka wera sitosha ntabwo umwuka wera uzukavaringa ibintu byose ugira ibyo uzukora ugira n'ibindi utaje ukora uzuharira abantu bize baciye ku ishuri umwuka baforoma none bakagira ubwenge bakandika bagasoma bakamenya kuyobora itorero ry'Imana amen abo ndabakunda cyane abakabiri nkunda ni urubyiruko kundira urubyiruko kubera ko nararutojeje cyane nzanabivuga iyo ndi hano urubyiruko rwa mbere natangiye gutoza rwa rugo abanyagatulika kubera ko nje navukiye mu banyagatulika kura ndi umunyagatulika nyakira umwuka ndi umunyagatulika nandika amandiko ndi umunyagatulika sobanura amandiko ndi umunyagatulika mpabwa kumenya kubwiriza ijambo ry'Imana ndi umunyagatulika amen hanyuma ntoza urwo rubyiruko rutangira kugira korari imeze neza bakatubwira ngo twagize korari imeze nk'iy'abaporo none nkababwira nimba abaporo ariyo bazabaririmba neza tuzaza twiga ibyo mwiza abaporo baza bakora ari byo tuzaturirimba kuko nibyo byiza nyine barabyemera bija muri karismatisme biriya z'abanyakatolika nabo bakira umwuka wera batangira kuririmba nk'abandi batangira gusenga nk'abandi batangira kubona connection n'Imana amen ngonze mu baporo kundi urubyiruko ndarwigisha mbana narwo ku ishuri urubyiruko rwa mbere natojeje ni alarme murayizi alarme ministries ndiya n'abana baje nareze bakiri hasi bakisohoka muri restoration babajugunye nta muntu ushobora kubakira ndabafata mbashyira mu biganza byanje ndabarera ngo amare ko abantu bakuru ndabarekura amen iyo bavuga alarme zanuva nta kimwaro mfite kubera ko nta makosa mbaziho bakoze ubu ngubu nzikora nta makosa zikora abaririmbyi navuga butumwa beza nongera gutoza gisubizeho gato kugavuke na maboko yanje naye ngongeraho ndayirekura iyo nditwabanye cyane ariko narayitojeje kundi urubyiruko kubera impamvu zibiri urubyiruko iyo rwishoye mu kintu nimba ari kibi baragikora nyine ko ari kibi kandi bagashoramo imbaraga zabo zose ndakwihisha nimba ari cyiza kandi bagishoramo imbaraga zabo kandi nazo bakagikora neza cyane kubera yuko bumva bakora ikintu
takandi kwa complex bafite twebwe turi abanyagaturika ibyatwazaga tubikora ku mugaragaro na kukubera iki dini ryacu ryarabyemera kunywa inzoga cyari byemewe kunywa itabi byari byemewe urumva rero iyo unywa inzoga kanywa n'itabi n'ibindi byaha byose bigenda bishamikiramo kugira ngo bazaje kumenya ko akoze ibyaha bagutenge zabaga ari ibintu biri bigeze ku rwego rwo hejuru rw'indenga kamera ari kubundi cyari ibintu bimeze z'ubuzima busanzwe tukaririmba kimete n'umukene wa bose tukaririmba nyirangirige ingeza zo mu ngigi tukabyina bamara kubyina bakatugororera kuduha kanyanga cyangwa se bakaduha igikombe kinini cy'umumera kubera ko twabyinye neza basaza bakaduhimbariza bageraho bagapfukama bagahimbaza urubyo rukonda rukunda kuko iyo rutojeje neza ruvanwa abantu beza komera data mashi ira isore sahonga kubereze namwe ndabakunda rero tuzakomezanya namwe nimubishaka hanyuma Yesu aja kuva kuri isi yadusigiye imirimo ine ikomeye kandi abantu ndibaza bashaka sinzi nimba rukutayimenya cyangwa nokutabyitaho ariko iyo mirimo niyo duhagazemo none kandi tuzakomeza tuyihagararemo kuzageza igihe impanda y'imperuka izavuga tukaje mu bwami bwo mwijuru umurimo wa mbere yadusigiye nuwo gukorera ubwami abantu ntibazi buno bwami twagiyemo babuzi nka kwakunda umuntu akora umushinga we cyangwa kurya umuntu aje mu kirara akorora inkazi ariko ubwami twagiyemo ni ubwami bufite nyirabwo vuga ngo amen ni ubwami bufite umwami ukiranuka ni ubwami bufite igihugu kitameze nk'ikico kwisi ni ubwami bufite amategeko agenga ubwo bwami ni ubwami buza bubyara bufite abana b'ubwami bafite uko baje bagenda bafite uko baje bavuga bafite uko baje bambara bafite n'ishishu zibaranga iyo baciye ahantu baze bavuga ngo bari n'abana b'ubwami semene amen atigira gukorera ubwo bwami hanyuma muri ubwo gukorera ubwo bwami harimo guhimbaza imana no kuyiramya no kuvuga ijambo ryayo no kuyubahisha mu mitungo yose Imana yaduhaye kuko muri inzira yaravuze ngo nje ubwanje nibyo ntunze nibyo uwo mucunguzi kandi migani haravuga ngo uzawubahisha uwiteka ibyo utunze n'umuganura wawe kugira ngo imivure yawe yose izahore isendereye imigisha haleluya icya kabiri atwigisha adusigira kwigisha abera umurimo wo kwigisha itorero umurimo wo kwigisha ikanisa irimo abagabo n'abagore irimo abapastori n'urubyiruko nta kindi yadusigiye kuza hano kubwiriza ahangaha birashoboka ariko aha tuba tugomba kwigisha kuko mwese murakijijwe nta mupagani urimo igishoboka ni ukubigisha iby'ubwami bw'Imana Yesu yaravuze ngo mugende mu isi yose mwindura abantu kuba bigishwa baje mubigishe kwitondera amategeko nico tugomba gukora mu nsengero yo twahujije abantu kubigisha kwitondera amategeko y'Imana no kugendera mu murongo w'iby'Imana yavuze kugira ngo tutazateshuka icya gatatu yadusigiye gushaka abazimiye kugira ngo tubagarure mu nzira hano mu nsengero zacu mu matorero yacu hari abantu bazimiriyemo hari abantu bayobeyemo hari abantu bazimiye mu rusengero kandi barimo baririmba ariko barazimiye nusoma ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice 10 n'umurongo wa 3 cyangwa wa 5 harava ngo simba tumye mu banyamahanga ariko ngomba tumye mu nzu ya Isiraheli iyo abantu basubiye inyuma kandi muri bo uretse gusubira inyuma harimo ngo abantu barwaye indwara zitaje zikira mbatumye kuza kubasengera no gukiza izo ndwara haleluya arava ngo uretse no koko bamwe barwaye izo ndwara ariko ngo hari n'abapfuye mu mitima bagenda tubona ko bagenda bahagaze ariko mu mitima barapfuye arava ngo abo ngabo nabo tuzagende tubazure mu ijambo Yesu yavuze muri Yesaya 53 avuze ngo yanshiriyeho umwuka wera wo kugira ngo mbwirize abantu bose ubutumwa bwiza abavunitse imitima bakire ngo nibisenzegere navyo bishobora gukira imbohe zibohorwe hanyuma ngo no gutangariza abantu bose umwaka w'imbabazi zamurira data icubahiro umve plan Imana yasize haleluya ibyo nibyo yadusigiye gukora n'ubu nibyo tugomba gukora icyanyuma aravuga ngo mbahaye uburenganzira bwo gusenya ubwami bwa Satani gusenya ubwami bwa Satani hasaba imbaraga Satani ntabwo ari umuntu woroshe
nubwo abantu bamwe bazabivuga bagasana bamutera gati ariko satani ntabwo ari umuntu woroshye ni umuntu ukomeye kandi gusenya ibyo yubatse gusenya ubwami bwe hagomba kuba training ikomeye y'abantu buzuye imbaraga z'umwuka wera y'abantu buzuye ijambo ry'Imana barizi bakaribamo rikaba muri bo rikabahindura ya jambo ry'Imana niryo rizatuma dusenyera satani ubwami bwe bwose bukavaho kuko ntabwo azakurikiza ijambo ry'Imana azakurikiza ibitekerezo by'abantu agashingira no ku idini no ku migenzo abantu akaba arizo bajamo ibyo Yesu yaravuze ngo tuzogene dusenye ibirebana n'idini dusenye n'ibirebana n'imico n'imiryango n'ibindi byose twubaka ubwami bw'Imana tubwubakire ku ijambo ry'Imana ibyo niho tuzaba tugiye gusenya ubwami bwa Satani tukubaka ubwami bw'ijuru komera data mashi tuganira ijambo tujye kuganira muri kano kahe twasonye ijambo rivuga ngo muri umunyu w'isi Bibiliya igira amazina abiri izitwita izina rya mbere ni iri nsomo 13 aravuga ngo turi umunyu w'isi iryo ni izina Bibiliya ije twita ni izina yatwise ni izina tutiswe n'ababyeyi ni izina tutabatijwemo ni izina ritava mu miryango si ni izina rya rindi riza rigenda riherekeje ama diplome yacu tugira oya ni izina umwuka wera yahaye abantu bose bamwise haleluya bamwemera kandi bakamukurikira iryo ni izina ry'ubatizo ry'umwuka buri muntu wese wamwizeye yarari muhaye irya kabiri ni izina ryo kuba umuco arava ngo muri umuco w'isi kandi nta kindi si idukeneye isi dukeneye ko tuyimurikira ikava mu mwijima haleluya isi nta kindi dukeneye ndikeneye ko tuyibwiriza byinshi ikeneye ko tuvuga amagambo menshi oya ikeneye ko tuba umuco hanyuma ikamurikirwa kubera yuko iri mu mwijima nusoma ijambo ziri muri Luka yaravuze ngo abantu bari batuye mu gihugu cy'igicucu cy'urupfu cya Naftali na Zaburoni ngo noneho babonye umuco wabaviri bahita bava mu gicucu cy'urupfu bava no mu rupfu baja mu muco bamenya gakiza barakizwa mwakomeye data mashi izo zikintu gikomeye ibyo nibyo yadusigiye simvuga ku muco uyu munsi ndavuga kuri nozi na rimwe gusa umunyu vuga ngo amen umunyu ni matière ni ikintu kibaho kandi ni ikintu gifatika ni ikintu tuja tureba ni ikintu tuza dukoraho ni ikintu tuja turya umunyu kandi umunyu uva mu mazi baza bawucukura mu nyanja si nyanja nyinshi ziyaziva mu munyu habe nyanja imwe iriya yerekeye ku ruhande rwa Isiraheli n'abatuye iyo nyanja bose babaye abatunzi kuko isi yose niho zikura umunyu tekereza ku munyu uba mu mazi ariko ntuza ushonga ngushire kandi iyo nyanja ibamwo uwo munyu nta kintu kizima kiza kibamo nta kintu gihumeka caba muri iyo nyanja nta cyatsi kiza kimera ngo gikuriremo nta fi zituyemo nta nyamaswa yojamo nta na muntu ufite ubugingo uhumeka wajamo nta na wanywa ayo mazi ngo agire icyo amumarira tekereza ko ubwo buzima bw'iyo nyanja iri mu munyu izitanga urupfu ku kintu cyose kirimo ariko ntibigutangaze ko twebwe kugira ngo ubuzima bwacu bubeho neza ubu dufite nuko buryo umunyu komera data mashi abantu babarwayi nibo basaba buzumu ariko twebwe kugira ngo ubuzima bwacu bubeho neza nuko tugomba kurya umunyu umunyu rero ningira kamaro mu buzima bwacu haleluya umunyu ntidushobora kumenya ikintu bigenda uba mu bintu byose byo muri iyi si tuja tubona twebwe tuzatugura ku isoko waramaze guhingurwa bakawutuzanira ariko mu bindi biriho byose by'ubutaka birema nta na kimwe twiza gihingurwa ariko iyo ugiye kubirya uzu usanga mu munyu hari abantu bari hano bigeze kurya imifumba murayizi umufumba hari umuntu uje uteka hari uzu urunga umunyu timuza mwumva ko hari mu munyu uburyoshe icakabiri timigeze kurya imishiba abantu bayizi kwa binywazaga bacukura hariya mu butaka sibyo umushiba hari umuntu uzi uteka
haruzuru ngumunyu timuza mwumva kuri mwumunyu sagatekeri hari ara mwese hari mwazaga mwibona mu bishanga hari umuntu waza guhirunga umunyu ariko iyo yirya ruzushaka kuyivaho kubereke iri mwumunyu umunyu ubariya mu butaka abantu bize biriya sinzi uko bazabyita sel minero murabizi umunyu uri yuba mu bintu z'ubutaka zinzahabu byiki umunyu rero ni ingira kamaro mu buryo budasanzwe ariko iyo tubona tubona ari nk'akantu gato kadafite ico kamaze iyo ugiye kureba ku isoko abantu ba mama barabize umunyu ni ugira gaciro gake ba mama sivyo umunyu ni uhendutse je mundi banciye hari abagende babucuruza gutya mu ndoki nimba baravuze ngo ikiro nangahe nimba ari ijana nimba arangahe ikiro cy'umunyu kandi wawuteka ivyumweru nka bibiri cyangwa bitatu ariko agaciro ka kikaba ari ijana abo bantu tibaza agaciro k'umunyu bakagombye kuha igiciro agaciro cy'ikiro kimwe cy'umunyu iyo baza kumenya agaciro kabo bakagombye kuza babagurisha nk'igihumbi vuga ngo amen ariko kubera kutabimenya bumva ni ibintu bidasanzwe ica kabiri umunyu iyo mbitekereza njewe sinzi nasanze Yesu kurya nyina ari umuhanga n'umunyarwenga ukomeye cyane umunyu nico kintu kigira imbaraga zidasanzwe twebwe tudashobora kumenya mbere yuko ntarinjira muri hariya gira mvuga amagambo make nushaka kumenya imbaraga umunyu ugira uzafata icyuma gisanzwe ukirambike numara ugishireho umunyu mu munsi umwe iminsi ibiri uzasanga cya cyuma cyose cyacitse cyashize kandi ubona ari akantu gatoya gasa naho kadafatika uzabigerageze iyo ndabibahaye nk'umukoro muzagende mubikore muzarebe muzasanga icumwa cyacitse gutse cyose tawagihonze n'inyundo tawagitwitse n'umuriro uzarambikeho umunyu gusa uzabibona uzamenya imbaraga z'umunyu ukuntu zingana zamura data icubahiro haleluya hari cyo muri kumvamo komera data mbashe hanyuma rero umunyu ugira ibikorwa ibihumbi 14 mu mubiri w'umuntu ugira ibikorwa ibihumbi 14 mu mubiri w'umuntu ibyo bikorwa ntabwo twabyigisha ntabwo twabivuga tuba tugiye kumara nk'amezi abiri hano twicaye buri munsi tugenda tubyiga ariko iyo mirimo ibihumbi 14 izikorwa mu muntu bigabuye mu bice bibiri igice cya mbere ni igice kirebana n'uko umunyu ujurinda umunyu urarinda n'ukuvuga ngo kurinda kwawo gufite nk'imirimo igera nko ku bihumbi 600 igice cya kabiri ni ukuryosha amen imirimo ibihumbi 14 bigabuye mu bice bibiri igice cya mbere kivuga kurinda n'igice cya kabiri kivuga kuryosha nababwiye kuko umunyu uzucukurwa mu mazi bibiliya ivuga ngo twebwe ubwacu n'ubuzima bwacu twacukuwe mu nyanja y'ibyaha vuga ngo amen nico gituma yatwise umunyu kuko haraho twacukuwe mu nyanja takindi kizagicukurwa mu nyanja uretse umunyu biriya bindi mureba bicukurwa iruhande nka petrole na essence na kerosene na mazutu biza bicukurwa mu bishanga hari abaza bakora petrole ariko umunyu niwe wonyere gusuza ucukurwa mu nyanja natwe bibiri ivuga ngo twacukuwe mu nyanja y'ibyaha aho twari turi dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu ko kimwe n'ibintu byose bituye muri iyo nyanja bidashobora kugira ubuzima biba bipfuye niko natwe twari tumeze ariko ngo Imana yatewe n'urukundo rukomeye ituma Yesu Kristo umwana wayo kugira ngo azaducukure niwe wenyine wari ufite ubushobozi bwo kuducukura akadukurayo oh haleluya akaducukura akadukurayo tugasa n'izahabu akatweza akatugira uko dusa nikomera amashyi kuko musa neza kuba gakiza k'Imana izahabu ntabwo izisekura ni nziza ibari mu zondo no mu bitaka ariko ushaka kureba ubwiza bwayo uzayoze uzabona ukundi twagajwe n'amaraso ya Yesu twacukuwe mu butaka mu nyanja dufite ibyaha
amaraso ya Yesu aratwoza duhinduka kuturi tubabeza cyane none uharava ngubwo mumaze kuba beza muri abagaciro kandi agaciro kanyu ntikahekeraho agaciro kanyu nako kugira kamaro kuri isi ako kamaro kuri isi niko cyatumye twita ngo turumunyu w'isi kugira ngo turyoshe isi zamura date cubahira haleluya hey kugira ngo turyoshe isi ntakindi isi ndakindi duteze isi irarura isi rasharira ibikorwa by'isi birarura ibikorwa by'isi birasharira ibikorwa by'isi biteye iseseme aravuga rero ngubwo by'isi birura mwebwe nabagize umunyu w'isi mugende murungisi oh haleluya murungisi muryoshisi kugira ngo imere neza buriya burure n'ubusharire bishire mu mirimo 10 akamaro k'umunyu gufite imirimo 10 ndeka mvuge nko 2 cyangwa 3 gusa ndagaruka kuri rya ja muri iyo mirimo 10 hari ukumunyu uzukora mu buzima bwacu icambere umunyu uzuvura indwara twese tutazi kandi tugira umunyu uzurwa uzuvura indwara yo mu mazuru buri abantu benshi nabarwaye indwara ya mazuru ariko tibashobora kubimenya ariko nitubivuga urahita ubyitahuraho urahita ubimenya cyangwa ubimenye cyangwa umenye umuntu urwaye iyo ndwara ya mazuru ntabwo ari ukuva imyuno oya ni indwara yitwa guhumurirwa cyangwa se kunukirwa umuntu wese ufite izuru azahumurirwa sibyo iyo ari ibintu byiza biraguhumurira iyo ari ibintu bibi bigira gute birakunukira hanyuma rero hari ibintu bibiri bimwe byoroshye cyane ariko bigira sense yo guhumurirwa cyangwa yo kunukirwa kuruta ibindi bintu byose kandi cyo kintu kigira iminsi mikeya yo kubaho ku isi ni isazi isazi murayizi isazi ni ya mbere guhumurirwa kunukirwa iyo habaye ikintu kibi cyaboze cyangwa kinuka gusahara ikizakubwira ko gihari wowe utarakibona n'amaso uzabona isazi ziri kubazenguruka izakubwira ko ahantu hari ikintu cyapfuye kimeze abantu bahumurirwa n'ibyaha abantu bagifite amazuru ahumurirwa n'ibyaha bafite umwuka mubi w'isazi muri bo bafite dayimoni umeze nk'isazi muri bo uzuhumurirwa n'ibyaha ariko mu uzukize iyo ndwara yo guhumurirwa n'ibyo byaha komera data mashimbi gitangara kimwe icya kabiri ni imbwa imbwa niyo yindi zihumurirwa n'ibintu bibi byaboze bibaho niyi sinziriye kare ikintu kiri kure izibikora abantu benshi bakimeze nk'imbwa muzamubona imbwa kundu zazigenda izigenda yirukanka igenda yirukanka igenda yirukanka ica mu dukartie igera ahandi igahagarara muja muyibona izigenda yihumuriza ibintu bibi gusa muzareba higeze zayihumuriza yagera ahandi kugatsina kugatsinze ikihumuriza yagera ahantu igihumuriza ibintu byose byabayeho kera nyuma y'icumwe indi mbwa yarahaciye sibyo izimenya ko yahaciye igahumurirwa nabyo abantu benshi baze bagenda birukanka mu dukartie bagenda uruvunganzo kabandi badashobora kumenya barimo umwuka w'imbwa wo kunukirwa abanyabyaha bagihumurirwa n'utwaha bagenda birukanka muri za quartier no hirya barimo uwo mwuka w'imbwa ariko umunyu zamura data icubahira oh haleluya umunyu uzuvura iyo ndwara cya kabiri umunyu uzukora uzuringaniza ibitotsi burya muja mubona abantu bamwe baje basinzira cyane abandi ntibasinzire baba bafite ikibazo cyo kutagira umunyu mu buzima bwabo uhagije umuntu akaryamagara mu gicuku ngo ibitotsi byashize byagiye he ko ari mu ijoro nta kindi uri bugukora kuva ngo mu buzima bwawe harimo ikintu kibura gishobora kutaringaniza ibitotsi
ngo bigihwanye n'amasaha yo kuryama ashire insomni ni indwara y'ibitotsi bivana nuko abo bantu mu buzima bwabo bataje bakoresha umunyu neza cyangwa batawufite kibaza kamaro k'umunyu mu buzima bwabo iyo ndwara barayifite abantu benshi basinzire mu buryo bw'umwuka abantu benshi bataza basoma ijambo ry'Imana abantu benshi bataza basenga abantu benshi bataza berekwa abantu benshi bataza bishima abantu benshi batagira umunezero abantu benshi basinzire mu buryo nubundi abo nuko batagira umuntu uwo munyu w'ijambo ry'Imana uhora mu buzima muri bo warashize nico gituma barwaye ibitotsi baza basinzira umukondora josi bagasinzira kuva saa moya bakaza saa 12 kibazi kwikangura ntibazi gusenga kibazi kuva ngo amena ntibazi gusoma bibilia kibazi habe na kanu nakam ariko ni wagira umunyu neza w'ijambo ry'Imana muri wewe vuga ngo amena ibyo bitutse bizashira ndavuga ngo kanguka wewe usinziriye uwiteka kumurikira ntabwo azakumurikira usinziriye ariko numara kwemerera ijambo ry'Imana reka kubamo nk'umunyu azakumurikira ibitotsi byawe bizaza biringane usinzire kuva saa yine ugeze saa sita nugeze saa munani saa kenda usuke wumve ibitotsi birashira ushake gusenga Imana wumve ukeneye gusenga Imana wumve umutima wawe urahagaze no gushaka Imana uhita uririmba akaririmba usenge haleluya nusenga mwuka wera kumanukeho kandi numara usubira usinzire nusinzire uze kurota neza abagira impano zo kurota bicyo gihe bazaberekwa ni hagati ya saa kenda kugeza saa kumi n'imwe nibwo amaze gusenga umwuka w'Imana yabajemo ijuru rikabururukira rikabakira rikabakingura bakabona ibyijuru Yoweli yaravuze ngo muce mureka muzasuka umwuka waje kuba ku bahungu n'abakobwa banyu bazahanura ngo n'abantu bose n'abagore n'abagabo bazahanura hanyuma ngo no kubakambwe banyu nabo ngo bazaje barota amen nigeze kubabwira ndabwira ngo muzamureka dukore kare twebwe abasaza tuje kuryama turote ntabwo tuzorotera hano ku gatuti iby'Imana izatubwira izabitubwira kuko twasinziriye sibyo muzamuduha umwanya gukora kare tuje kuryama turote hanyuma namwe tubabwire iby'Imana yatweretse ibyo iringanizwa ry'ibyo ngibyo bizavana no kubatira ijambo ry'Imana rizahora rikubera umunyu wo kuzutsa icyo gihe komera data mashi mabiri cyane ikindi cyane mbabwira umunyu uzuringaniza buriya busharire bw'ibintu tuza turya byo hanze muzi ko tuza turya inyamaswa z'ubukana tuza turya inyama z'inyamaswa zigira zikaze cyane kabantu baza barya inyama z'imbogo namwe mwaraziriyeho hari wari inyama z'imbogo imbogo ni inyamaswa ikaze cyane iza yicana nono burya mu misemburo y'inyama z'imbogo haba harimo ubusharire bubi cyane burya mu nyamaswa inyama zazo tuza turya zikaze zimeze gute ibindi byose bizaba byarangije gutaka kamara ariko nushaka kugira kamara banza upfe abashumba tubanze dupfe haleluya dupfe ku byubahiro dupfe ku makoti dupfe kuri ya misara babaje batwambika dupfe ku byo baza batwita dupfe kuza tuba twicara tubanze tuba abashumba umushumba ni umuntu ufite agaciro gake mu mukumbi we ariko umukumuza umugirira akamaro kubera yuko azi kuburinda haleluya tibakagira ngo abashumba nabi bizubahiro oye tugaza kuja gusengera mu pasteur imwe ibizumba dusanga atumye abantu kuva muri Congo yabaze ninka ndamubwira ngo ese uzi ico ugiye kuba icari cyo uzi ko ugiye kuba umushumba none waje kuba umushumba ugatumira abantu bo muri Congo ukabaga ninka abantu babaye abashumba barabize kwiruka inyuma y'inka kurara nk'inka ukarara mu mase ukararana nazo ukaruhana nazo nta mushumbuza wambara imyenda myiza yambara imyenda imeze nabi yakura ubusa n'inzara yamwishe uwo muntu yamarakaje kubaga inka ngo agiye kumushumba ndamubwira ntuzi ico ugiye kuba iyabe warukiza iyo nka ware kuyitangira Imana gusa kubera yuko yakugiriye neza ikaguha impano cyangwa sikaguha n'uwo muhamagaro kumushumba
ariko ntuyibage ngurye kubera yuko ugiye kugaburira abantu ubereke ukiye mu mwanya w'icubayo ta vuga ngo amen mugiye cyose abashumba cyangwa nabandi bakozi b'Imana bacamba iriya shusho y'umweru y'umunyu ntabwo bazakora itorero ntabwo bazaryohera n'abakristo ntibazabaryohera kubera yuko bazabamba ishusho y'ubwibone n'ubwirasa ariko kugira ngo ugire akamaro banza wicire ya shusho banza uyihanagure banza uyikureho nibamara bakuvange n'imboga bakuvange n'umunyu bidashobora kukuvangura uzahita ugira akamaro haleluya nibwo ijambo ry'Imana rizadufasha ikindi umunyu ugira igikorwa cyo kurinda ujurinda kubyimbagana kumubiri umunyu ujurinda kubyimbagana kumubiri ni igikorwa gikomeye muri bya bikorwa 12 namaze kubabwira kubyimbagana kumubiri iyi jambo ry'Imana riri muri twebwe vuga ngo amen ntabwo tuzatubyimba ngo twumve ko twabaye ibitangaza ngo twumve ko turi hejuru y'ibintu byose bibaho n'amazina ngo aturyohere hanyuma atubyibushe oye ariko iyo wakiriye ijambo ry'Imana rikaba muri wewe nubwo baguha bya byubahiro byo kukubyimbisha ukaba igitangaza na uzamva ko ntacyo bigutwaye ntacyo biguhungabanya ntacyo biza bigutwara wowe ukomeza kwibera gusa mu shusho yo hasi yo kumva ko mugomba kuvangwa n'ibiryo hanyuma ntugaragare shusho yacu igatakara shusho y'ibyubahiro ikavaho ikaturinda kubyimba uyu munsi narimo ntegera audio madamu yampaye ari umupasiteri wadusuye ngo ashikare amubwira ngo nashaka ko uzofatanya umurimo na pasiteri ngo ariko ngo ndamusaba ko azasengera kuba apotre iri hano nayumvishe iri hano ndamubwira nta ariko umuntu yaza ataratangira no gukora ataremera no kuza gukora agahita avuga ngo icyambere bamusengere kuba apotre ndamubwira ngo nta murimo w'Imana arimo ni titre afite uyu munsi yari muhagije ariko noneho aramva ko iyo ifite idafite akamaro kuri we agashaka iyindi isa naheri hejuru yiyo uwo muntu urumva atari ukubyimba uwo muntu afite umunyu muri we uwo muntu nta munyu afite yumva gusa agomba kuma kubyima nk'abakundi kumugati nabandi benshi bafite impano z'Imana n'abakozi niko bameze ariko nimwakira umunyu w'Imana haleluya numara uje ubarinda kubyimba abahanuzi ndimukaja mwigira ibitangaza ntaco muri co ego bahanuzi beza uvuga ngo amen tiragira ngo mvuze abahanuzi bose ntabwo arico kimwe harimo bamwe beza pe bataza banavuga ko ari abahanuzi kandi Imana ijikoresha hakaba nabandi nyine baje babitwara hano ku ntugu kamapeti ya gisirikare cyambere y'amavu atangira kwivuga kamyo vuga ko ari umuhanuzi hamagara abantu benshi kugira ngo abahanurire nibyiza ariko reba nimba ubwo buhanuzi waraburunze umunyu amen ushobora kuryohera abantu ushobora gukiza abantu ushobora gukiza n'itorero rya Kristo kurinda kubyimba abantu bose mu nsengero mwakira umunyu w'Imana abantu bareke kubyimba bareke kwihimbaza bareke kwishira hejuru bareke kwita amazina vuga ngo amen icubahiro ni cy'Imana icubahiro ni cha Kristo abandi ducishwe hasi tuburiremo abandi tuje tubura Kristo ari uzaza ugaragara gusa muri twebwe ariko ku shusho zacu n'igihagararo cyacu n'ibyacu zose bizabigenda biveho komera data amashinge kurangiza icyanyuma umunyu uzuryosha haleluya bibiliya ijiva ngo ikintu cyose kitaryohejwe n'umunyu kizagitera iseseme nubwo hari abantu benshi bakunda inyama ariko nubwo wazimuha zitarimo umunyu ntabwo yazirya siko bimeze nta wazirya pe ndabizi ko abantu benshi bazikunda ariko bazazikundisha kubera yuko baziruza umunyu baziguhaye bakazikwegura nta munyu urimo ntiwazirya habe na busa wazi uzireba gusa isesemeka kwica nico gituma vuga ngo amen ibintu byose biri muri Kristo hatari mu ijambo ry'Imana biteye iseseme haleluya
amagambo atari mu ijambo ry'Imana atari mu munyu w'Imana ateye iseseme indirimbo ziririmbwa zitari mu munyu w'Imana ziteye iseseme ubuhanuzi buhanurwa butari mu by'Imana bagahanura amaranga mutima y'abantu biteye iseseme muje mubiruka Bibiliya iravuga ngo amagambo atandatu uwiteka yanga kandi ngo azamubere kizira ngo ndetse waza musesema niko bibiliya ikirundi ivuga waje musesema nuko imana itaruka ariko yakagombye kuruka iyi rebe ibyo abashumba bakora bitari byiza bikayitera isesema yakagombye kuruka yarebe ibyo abamama n'abapapa bakora bitari byiza yakagombye kuruka yarebe amagambo abantu bose baze bavuga atari mu imana atari mu ijambo ry'imana adafite guhesha imana icubahiro ahubwo afite guhesha icubahiro banyirayo bayavuga ateye isesema ayo muzayaruke komera data masha mwakire ijambo ry'Imana nk'umunyu hanyuma uzadufashe twese hamwe n'itorero rya Kristo kuryosha nimvuga amagambo azahita kuryohera haleluya kuko sayaje nawe nuvuga yandi aryohere mugenzi wawe nuririmba indirimbo iryohere mugenzi wawe nusenga isengesho iryohere mugenzi wawe nusirimba hano biryohere itorero biryohere n'abandi ariko mubiye tuzabikora udasize umuntu ndababwiza ukuri ntacyo bizagirira akamaro reka mubwire kimwe muri bimuhaye muhuramo n'abantu bababwira ngo nimbere musenga amajoro kubera gusakuza zamura data icyubahiro uvuga ngo amen bibiliya iravuga mu gitabo cya Yeremiya ibice 29 n'umurongo wa 7 muharebe muhasome kugira ngo avuge ikintu kimwe ibi bituma bene gihugu wenda rimwe na rimwe batati twiyumvamo cyangwa se bumva ko duhaye dukora ibintu bitabanejeje nuko nta munyu urimo turakora ibitabaryohe kandi twakagombye gukora ibibaryohera dukoze ibibaryohera bahita baza badusanga uvuga ngo bamenye bahita baza badusanga abantu benshi ariko nidukora ibibateye iseseme ese niki ese bidukomoka aho cyangwa bibakomoka uzasanga bibakomoka ijana ku ijana so ndo habonye kugira ngo nicenda karindwi Yeremiya kuri karindwi yaravuze ngo kandi umurwa nategetse ko bazabajanaho muri imbohe hagarara gato kandi umurwa nategetse ko muzasohokiramo ni kuyindi bibiliya ivuga amen nuko va kandi umurwa nategetse ko muzaja kubamo muri impunzi komeza muzawushakire kuba amahoro muzawushakire kuba amahoro haleluya amen uyu murwa imana yategetse ko mubamo kimwe n'uwo tubamo kibemwe n'indi mirwa yose Imana yategetse ko abantu bajamo aravuga ngo icyambere tuzawushakire amahoro titukawushakire ibibazo tituzaba inkomoko y'ibibazo y'abene gihugu ngo batwiyame kubyo duhaye dukora kandi tubyitirira Imana tubyitirira gusenga ngo batwiyame kuri byo hazaba hari impamvu question mark y'ibyo duhaye dukora ese turi umunyu w'abakenya ese turi umunyu w'abaganda ese turi umunyu w'abana ko tugomba kubaryosha kuki bagomba kutwiyama kandi bakaduhunga ntabwo turi abo munyu w'isi komeza musabire kuwiteka kuko mu mahoro yaho namwe muzagira amahoro komera data mashi musabire uyu murwa ugira amahoro kuko amahoro y'abakenya niyo mahoro y'impunzi amahoro y'abakenya niyo mahoro y'abakongomani amahoro y'abakenya niyo mahoro y'abanyamurenge amahoro y'abakenya niyo mahoro ya runo rusengero semene amen kucumwero narabivuze muri New Jerusalem ndababwira ngo abakenya barimo ndababwira ngo mwabakenya barahari kambabwire kino kintu mbabwira amagambo atatu cyangwa birakomeye icyambere uru rusengero abakongo bataraza runo rusengero ntabwo rwabagahana hano habagusengero ta rusengero rwabaga
ndababwira ngo nimba imbere abakongo bataraza urusengero butarabaga hano ariko mu gihe baje noneho rukaba hari amahoro yabaye muri kano karere hari ubuhamya dufite ahantu hubatswe insengero habaga babandi n'abajuru ubu ngubu batakibaho kubera ko hubatswe inzu y'Imana hari mwimbaraga zima rero mukomeza uru rusengero muze mu rube mwo benshi bana bakongomani mureba n'abanyamurenge ntibazahora hano bazagenda kandi nibagenda ntibazajana urusengero bazari basigira mwebwe abakenya kuko urusengero numugisha wa karere numugisha w'igihugu numugisha w'ubwoko semene amen rero kubanyamurenge namwe nibyo aho yaduhaye kuba tutari twarateganijwe imani dutegeka kuhasengera amahoro yabo niyo mahoro yacu ariko nitutagira umunyo nitutaba umunyo byakitwa kuko ari urusaku bagafunga insengero cyangwa se bakatugabanyiriza amasaha yo guhimbaza Imana hari ikintu tuzaba tubura muri twembe kandi twakagomeze kuba umunyo tukabaryosha bino dukora bikabaryohera bakaza babigana ari benshi mvuga ngo amen umva Matayo uko ya Mariko uko yanditse ibice 9 mu murongo wa 50 yaravuze ngo umunyo iyo wakayose takinde ngo ubukibereyo ngo no kujugunwa hanze ariko arava ngo mwebwe haleluya torero rya Kristo natwe twese ko tungana ngo tube umunyo kandi umunyo wo mu mutima ntabwo ari umunyo wo kutusinga kera mwashaga murebige bazaga batsindira inka abantu bakuru barabizi bagafata uruhu rw'inyana yapfuye bakarusiga umunyu kugezaho yanka yapfushije inyana iruto tiyajaga irutora kubera kari rwiza oya yajaga irutora kubera yuko iri kuri gatumunyu ikaryohe igahitagira ngo ni yanyana yayo kandi yarapfuye mu mitima mugira umunyu haleluya abantu boss niba babona muri mwebwe ijambo ribavuye muri babera umunyu bazabatora badi haleluya bazatora abagabo batora abagore batora amatorero batora ibyo duhaye dukora kandi babwire ibyo gushimisha Imana Luka 14 murongo wa 34 na 35 muhare biho turahasoma mabwire amagambo birakomeye arimo iyo umunyu wapfuye utazugira akamaro kenshi ariko twige kureba ibyapfuye twige kureme ibiriho twige kuba umunyu kugira ngo ibiriho byose tubihe ubuzima buriho kandi bitugirire neza Luka 14 34 na 35 Yes. Umunyu ni mwiza. Umunyu ni mwiza. Ariko umunyu iyukayutse. Ariko umunyu iyukayutse. Uryoshwa niki? Uryoshwa niki icambere? Bemera ko umunyu ari mwiza. Amen. Icakabiri. Ese iyo kayutse niki cha uryosha takindi kindu kiza kiryosha umunyu habe nakimo iyo iyo utakajiri ya kalite yo kuryosha ikintu takindi kiza kiuryosha komeza nta nubwo ukwiriye umurima habe nicukiro ngo umunyu wo tabwo ngukwiriye numurima nukuvuga tabwo ukwiriye kuba nifumbire ry'umurima kuko bamaze gutakaza agaciro ko kugira ico cyamara icakabiri ngo ntabwo ngo nakwiriye no gutabwa mwicukiro muzi kwicukiro riba riba rimwe amase n'ibintu byinshi naryo rizarigira ifumbire ariko umunyu iyo ubuze tushobora kuba ifumbire ry'umurima tushobora ngo no gutabwa no kwicukiro kandi kwicukiro niyo twa duta ibintu bibi ariko aravuga ngo ahubwo bapfa kubujugunya hanze bapfa kubujugunya hanze bapfa kujugunyaho babonye kuko nta kamaro ugifite torero rya Kristo tibagafe kujugunya hanze amen torero rya Kristo titube abo gutabwa kwicukiro cangwa kutabifumbira ry'umurimo ariko tube umunyu mwiza uzashobora kuryohera abantu kandi bivuye hehe mu mitima yacu mwakire ijambo ry'Imana kandi Imana yo mwijuru ibamarisha murakoze amabezo yawe nokuvuga ngo ufite bezo z'amafaranga ngana gutya mu gihe wazeneje nico gihe ushobora gutanga ica 10 cyangwa ica 10 gitangwa nubwo waba munsi y'amabezo yawe
ukagwa Sara mu yandi magambo urakoze murakoze urakoze mwene data wakibazo cyiza ikibazo cya 10 ni ikibazo gihangayikishije abantu benshi benshi cyane naba bazabita ngo abanyabuntu busaze babigize mu nyigisho z'ubuyobe zo kuyobza abantu noneho kubera yuko nabandi nabo barabanye integenke kutagitanga baboneraho urwaho rwo kuza bareka kugitanga ariko icambere mbabwira ica 10 ni itegeko ry'Imana kandi Imana yaravuze ngo isi aho kugira ngo inyuguti yayo imwe iveho isi n'ijuru byoshira natwe twese tugapfa tugashira ica 10 ni itegeko ry'Imana kandi nica Imana zidusuzumiramo mu by'ubutunzi bwose yaduhaye ntize dusaba byinshi ziturebera muri cha kindi kimwe yaduhaye rero ica 10 nko kumaze kukibaza Bibiliya iravuga ngo uzatanga ica 10 ukurikije ibyo wungutse amen ibyo wungutse ibyo wabonye zose uzubikoraho ica 10 nuko uvuga ngo mbere yuko ushira ku rutonde ibyo ukeneye bezwe nko kumaze kubivuga sibyo zubanze ukuremwe ica 10 bezwe ya mbere ni Imana ukuremwe ica 10 ibindi ukore de bezweza bezweza cyangwa ibyo ukeneye nibidahura nibitangana nibyo wateganije izawa arizo zizakererwa izawa arizo zitazakorwa ariko iz'Imana ikorwe bwa mbere murakoze murakoze cyane nanje nanje mfite ikibazo ego ariko kitajanye n'ikibwirizwa batubwirije nta kibazo muremerewe byose tubona hano muri Matayo igice cya 12 umurongo wa 31 reka tubasome kugira ngo twumve icyo gituma mbabwira yuko abantu bazaba barigwa icyaha cyose n'igitutsi ariko gutukumuka n'icyaha kitazababare mbese icyo cyaha cyo gutukwa mwuka wera ni ikihe murakoze cyane iryo ni isomo rinini mu isomo na mu masomo narimo mpabashumba rishize nico narimo nigishaho ubwere bw'ubutatu bw'Imana icyaha cyo gutuka umwuka wera ni icyaha cyo kwitirira imbaraga z'Imana ikibi iyo niyo nsobanuro ya mbere bari abafarisayo n'abanditsi babonye Yesu ari gukiza abantu ku mbaraga z'umwuka wera bahita bavuga ngo umuntu uje ukora biriya bitangaza ngo ni Belzebuli umukuru w'abadayimoni noneho bagereranya za mbaraga za Yesu hayakoresha bazihindura imbaraga z'abadayimoni ico nico ca mbere kivuga gutuka umwuka wera guhindura imbaraga z'Imana zikora ibitangaza ukazitirira imbaraga zikibi ijambo rya kabiri rebana no gutuka umwuka wera n'ukwinangira kwinangira no gutuka umwuka wera n'ukwanga kwakira ubuntu bw'Imana ngo ushobore gukira iyo winangiye umwuka wera arababara hanyuma akakuganisha ku rupfu kwinangira no gutuka umwuka wera kwanga kwemera icyaha no gutuka umwuka wera abantu bakora ibyaha bakanga kubyemera kandi umwuka wera ari umuhamya yuko babikoze n'umutima we ukamushinja ukamubwira ngo nubwo hayo hakana ariko wabikoze ico no gutuka umwuka wera kwanga kwakira ubuntu bw'Imana ngo ukire no gutuka umwuka wera Mose mu butayu inzoka zari abantu Imana iramubwira ngo kora inzoka y'umuringo yirebe ushire hejuru hanyuma ubwira abantu ngo nibunamuka gusaba kareba barakira ubwo bwari ubuntu bw'Imana yari bahaye bwo kubakiza ubusabwe bw'inzoka ariko abantu baranga aho kugira ngo bunamuke barebe bakamakomeza bakagure bakareba hasi bagakomeza bagapfa ariko bunamutse gusya ntacu zari bimusaba bagakira kwanga kwakira umwuka w'Imana ubuntu bw'Imana no gutuka umwuka wera aniyo magambo y'ingenzi hariho nandi menshi murakoze ndumva warubwiye nko kubisubiza ariko reka nanone kivuge kuko nari nagitekereje je ne kucigisho ibyo maze kwigisha ubu nyina nanone warutubwiye hejuru y'ishurirwa mugi
ihe umuntu ayishuriwe afite iyo mpano yo gwishurirwa imana yamubwiye nk'ibintu cyangwa akakubwira umuntu ukamubona ikintu cy'ambere cya kabiri cya gatatu wajana kumubwira akagubwira ngo nukuri ariko akanga guhinduka ariko wowe mutima wawe ushakagira ngo ugire gute ahinduke kugira ngo utakarimbuke niki wakoresha aho ngaho nta kindi kintu wakoresha bibiliya ije tubwira ngo umwuka wera niwo uzutsinda abisi ukabemeza n'ibyibyaha bya wowe uravuga uko umwuka wera yagutegetse kubivuga amen hanyuma yabyemera na amahoro ya Yesu atabyemeye umwuka wera muriho kuko ni uza wemeza abantu ibyibyaha byawe n'ibyurubanza murakoze cyane ashaka kubaza nange ikibazo kitajyanye n'icyigisho cy'uyu munsi na akabazo gato nari mfite ese igihe Imana yaremye Adamu na Eva Satani yari yaramanutse ku isi cyangwa yarataramanuka urakoze cyane Satani ni ikiremwa mu biremwa bikomeye cyane Imana yaremye kera yarataraza ku isi Satani ni meseri ya shusho y'inzoka uriya mwuka mubi w'inzoka ni ikiremwa cyariho igihe cyose Satani yaje ku isi nyuma nusoma igitabo cya Ezekiel zo kubwira ukuntu yikujije Imana igahita imumanura nyuma cyane ariko bo ngabo bari bararimwe bari babaho Satani yarakiba hejuru muje musoma Bibiliya sibyo nta mwanya mbona kugenda nsoma ibice ariko izo nari kugenda mbaheza igice nkaza nsoma tukaje gukina ya ndeka natwe tubaze turabaza ijambo riri hano mu gitabo cy'Abaroma ariko ntirijanye n'inyigisho wigishije nibice 10 umurongo no wa kabiri aravuga ngo ndahamya yuko bafite ishaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge umuntu yogira ishaka ry'Imana kandi yamara tagira ubwenge gute kandi afite ishaka ry'Imana ubwenge arabufite afite ubwenge bw'isi sibyo ariko si ubwenge bw'umurimo w'Imana Pahoro uri amuza mwita Sauli sibyo yari afite ubwenge bw'isi burenze kuko yari yarize kandi yibwiraga ko afite ishaka ryo gukorera Imana mu gihe yari afite kwica abakristo no kubarenganya iwe yibwiraga mu bwenge bwiwe sibyo yibwiraga yuko aha yarwanira idini aha yarwanira Imana ishaka ari kuva tiwarwanira Imana ishaka uri kuyirenganya ninacho gituma umunsi yamuhamaga yaramwe ngese undenganyiriza iki tiyamubwiye ngese gituma uza wica abakristo sibyo yaramwe undenganyiriza iki ubwenge bwawe burandenganya uri kundenganya ugasa n'ufite ishaka ryo kunkorera ariko iryo shaka nta bwenge rifite ni shaka ritagira ubwenge bibiliya iravuga ngo se ni gute wakosereza Baali sibyo ni gute waje mu bigirwa mana wamara ukavuga ngo kurakorera Imana nta bwenge tiwakorera ibigirwa mana hanyuma ngo numara uve ngo ufite ubwenge bwo gukorera Imana bizo birahabanye ubwenge bwo gukorera Imana buraboneye nkuko Yakobo yabivuze n'ubwenge buva mu ijuru n'ubwenge bwirwa inama n'ubwenge bwiza ariko ubukora bene ibyo ngo n'ubwenge nyamaswa ngo n'ubwenge bw'abadayimoni kuko n'abadayimoni nabo barabugira urakoze sawa nanjye reka mbase ariko ikibazo cyanjye tikijanye n'inyigisho oya mureke kwisobanura ngo ntikijanye n'igi nababwiye ngo umuntu wese avaze ikibazo yumva kimukiraniye nta kibazo kibe gusa ari gishimye kuri bibiri ikibazo mfite ni ikibazo cyo kwifungisha kwifungisha ni icyaha gishobora kubuza umukristo kuja mu ijuru nicyo kibazo mfite murakoze cyane bibiliya kino kibazo cyari wenda kubaza abafite abagabo n'abagore nawe n'umugabo wubatse oh, okay nawe ni byiza imana yavuze ngo mugende mubyare mwororoke mu kwirisi ikinyuranyo cicu sibyo ikirwanya iryo tegeko no kwifungisha
urabyumvise mu gihe rero urwanije itegeko ry'Imana ni icyaha kimwe cyiza cyane no bivuga ngo cyiza eh yes icyaha cyo reka nkubwire tekera gutya umva nkubwire ikintu cyose kigomera muntu umve neza sibyo ikintu cyose kigomera itegeko ry'Imana kirwanya ibyanditswe byera kizakubuza kuja mu ijuru nje bari kibazo mbaza kurikije amagambo nasomye ashaka ngo kuja ngo kumbabaza ariko sanga wenda nuko utabisobanukirwa ya ni jambo rya Esau na Yakobo yego nare yasomye sanga ngo Imana yahisemo Yakobo bataranavuka nibaza none kubera iki Imana yakunze Yakobo ikatia kunda Esau ataravuka batarabaho wenda ngo ibarebere mu mirimo bakora icyo kibazo nje na murakoze cyane Imana igira ico bizabita ubudahangarwa urumva ubudahangarwa tawe izisaba inama yicigiye gukora kandi ico yakoze tawe uzuyikoma mu nkokora ngo kubera iki wakoze iki ica gatatu tategeko riyigenga kuko si umwana w'umuntu iri hejuru y'amategeko ico ikoze cyose twebwe twakibona ko ari kibi kuriyo kirakiranutse nico gituma ibyiza ikora byose ni mu budahangarwa bwayo mu bumana bwayo n'ubushake bwayo n'ubushobozi bwayo ntawayibuza ngo kubere iki kubere tabisobanura igomba kuduha kubyishaka gukora mu mirimo yayo no mu mugambi wayo urabyumva ntabusobanuro yaduha ariko ibyo izibukorera ico bizabita ubutoni izitonesha kanaka ubundi ikamwihorera umwe ikamugira umutunzi indi ikamugira umukene wayisaba ibisobanuro se kuri ibyo oya undi kamuha uruzaro ubundi karumwima undi kamuha promotion wowe kayikwaka n'uburenganzira bwayo ico bazabita n'ubudahangarwa bwayo izikora ibyishatse kandi cishatse cyose kibaricera kuri nibyo byabaye kuri Esau na Yakobo ariko kandi ugiye no kureba mu mateka Imana ibizi ngo mu mugambi wayo guhitamo kanaka imufiteho umugambi muremure nico gituma urabona ko Esau nta kindi yakoze iyo usoma Bibiliya usanga nta kindi kintu Esau yakoze gifitiye akamaro umurimo w'Imana ariko Yakobo niwe wakomotsweho n'izina Israheli ubwoko bwa Israheli nabana bose yabyaye 12 b'imiryango ya Israheli bakomoka muri Yakobo uruva ko aramufiteho umugambi kuva kera akimuriri ya munda ya nyina niho Imana izitugirira imigambi iri yakure kwagera hano ku isi tukabona kuyisohoza ubwo ni ubudahangarwa bw'Imana ntaje afite ikibazo ago nka bibiri icambere iyo umuntu agiye gupfa abakera sinzi niba ubungire ngo birakoreshwa bazakubwira ngo navuge kandi ngo yatavuze ngo amuhamba kimbwa hakaba n'umuntu wakijijwe ariko akaza gutakaza gakiza uwo muntu abo bantu aho hantu nzapibaza cyane hari ikintu cyo gupfa abantu baje bahatira abantu kwihana sibyo kwirega bakamubwira ngo na niyireke ubundi mu buryo bwa gikristo umukristo tiyakabwirwa ngo niyirege agiye gupfa kuko ubuzima bwa ukristo wabwiceye buboneye iminsi yose nuko vanga umwanya impando y'Imana iguhamagaye ibisango kiranutse ntakenje kuvuga ngo banza gusubira inyuma wihana biriya nitwe tuza tubikora nitwe tuza tubitekereza navyo si bibi iyo washoboye kuba bakwibutsa umuntu akihana Imana izi bihagaciro iyo yihanye neza ataro gupfa kuvuga sibyo hari uwo pfa kubivuga gusa kugira ngo yikize abantu cyangwa se yikuvure ariko iyo yihanya akumvira ryajwi akihana Imana ibihagaciro kandi kamubabarira ikindi cyakabiri waruvuze ni Noa kiri agakiza kwashobora
kugatakaza sibyo agakiza mu bisanzwe agakiza ntitwakagombye kugatakaza kugakiza tugahabwa ku buntu kandi Imana yagahaye abantu bose ariko iyo utagasigasi sibyo iyo utakarinze ni wowe ushobora kugatakaza ariko Imana yo ntiyotakaza agakiza kuri wowe ntabwo yakakwambura ariko wewe wakiyambura ukabura gataye kubera kutagaha agaciro ntugakorere ntugafate nk'ikintu gifite akamaro wakiyambura ukabura gataye ariko Imana yo ntabwo zitwambura agakiza ku bwayo ni ikintu twahawe info pour tout murakoze cyigisho cyo munsi kimeze neza naje fite cyo nibaza kuri Adamu wa mbere niwe waremwe wa mbere hanyuma aza kubya inkomoko y'icyaha ikwira isi yose na nyuma Adamu tuza kubona Yesu Kristo hanyuma Adamu wa mbere iherezo rye ryabaye irihe yagiye mu bugingo cyangwa yagiye mu rupfu Adamu yapfuye kimwe nuko abandi bose bambaye umubiri bapfa sibyo kuba yaragiye mu bugingo mwijuru ngo dusanga tubivuga sibyo ibyo ntitwabihamya kubera yuko nabandi bose bapfuye abo tuzi nabo ntibaragerayo nusoma abaheburayo 11 gutangira kuri 32 bazavanga abo bose bapfuye bakizera sibyo ntibarahabwa ibyasezeranijwe baraturinze nitwamara kugerayo twese ico gihe tuzamenya abazabaragiye mwijuru n'abatazarejamo sikuri ya Adamu kwa Adamu wenda nyine urumva hari ukuntu yari yakoze yari afite icaho kuntu nje ndibaza ku bantu bapfuye bari suze forme batigeze bamenya Yesu babwirizwa ntibaza makuru abo bantu bazojahe cyakabiri hano hanze ababranama ari ukuntu baza bavuga kuko abamama abagore batagomba ngo guhagarara bari mu materano sinzi bari kuyobora ndetse nayo biraka bivuga ngo umugore bijanye n'ibintu zo kwisakitikira mu materano rera ndetse n'ibintu zo mu kwisuka byo mu mutwe ngo agomba kwitwikira sinzi uko bende uko nguko ruva simifitemo amakuru menshi shaka gusobanukirwa kuri ibyo bintu bibiri ikibazo cya mbere ni ikibazo babajije Yesu abaroma mu gitabo mu rwandiko Pawulo yandikiye abiroma aragisubiza yaravuze ngo twebwe twagirira amahirwe yo kubona amategeko yanditse kandi tugacirwa imanza bikurikiranye n'amategeko tware twarahawe yanditse ku bisate by'amabuye ariko aravuga ngo abapfuye batabonye ayo mategeko noneho amategeko ntiya kuri bo amategeko ntiyanditswe ku bisate by'amabuye ahubwo yanditse ku bisate by'inyama zo mu mutima wa bazacirwa urubanza bivanye n'ibyanditswe mu mitima ya umuntu wese habe nubwo ari umupagani aziko kwicara icyaha nubwo atabibwirijwe mu rusengero nubwo atabibonye kuko umutima we uramubwira neza ko kwica ari icyaha ari amategeko yanditswe ku bisate by'inyama z'umutima zacu twese n'abapfuye n'abariho no bazacirwa urubanza bakurikije ibyanditswe ku mitima yabo icakabirica oh ikibazo kirebana n'abagore mu nsengero uvuga abagore navuga ngo abadamu akazi naka ko kubaryosha ni sawa ariko biravuga abagore abagore kiriya ni ikibazo cy'umuco kutavuga mu rusengero kudahagarara imbere y'abagabo no kwambara ibitambaro ni ikibazo cy'umuco mu nzandiko 13 Pawulo yanditse uzagisanga gusa mu rwandiko rw'Abikorinto niho havuga uko amateraniro yanyu abameze aravuga ngo muri ayo materaniro abagore baza baceceka ntibakaje bavuga urumva baza bacecekera mu mate nimba hari ikintu bashaka kubaza bakibaza abagabo babo bageze mu rugo ico ni ica mbere niki catumye Pawulo abivuga muri uriya muco Abakorinto bazaga bicarana n'abagore babo mu nsengero
rwarusengero rufite ubuzutse bushasha noneho kuri abicaranye n'abagore babo bamwe bakavuga kundimi umuntu akavuga ku rurimi hariya undi akavuga ku rundi hariya undi akavuga ku rundi hariya kandi zo ndimi kwari zitatu ntizisobanurwa noneho abagore baka kubera ko bicaranye n'abagabo bakababaza bakabahindukira bakabati kuki uriya haya avuga n'uriya wundi akavuga n'uriya wundi akavuga bigatera urusaku tutari kumva ese ibyo ni ibiki urumva noneho nabo barya bahaya bavuga kundi mi bagasakuza nabahaye babaza impamvu bavuga kundi mi zitumvikana nabo bakagira gute bagasakuza bigatera n'abagabo nabo kugusakuza noneho arababwira ati icyambere timukaje musakuza icyo mushaka kubaza muzamukibariza abagabo banyu hehe mu ngo icyo ni icyambere ikindi cyakabiri kirebana no kwambara ibitambaro ibitambaro bambaraga ntabwo ari biriye muzi biri abayisilamu baza bambara amavoile nibyo bitambaro bavugaga biriya byari ugutandukanya abagore bashatse n'indaya ni ukuvuga ngo abagore bashatse bazaga bambara amavoile kwerekana kuko ari abagore bafite abagabo abadafite ari voile zabaga ari indaya none arababwira ati kubera umuco abagore bashatse bose muza mwambara iki ibitambara tuzatubona uko tubatandukanya n'indaya ni itegeko ry'umuco ntaba ari ry'umwuka wera ntabwo ari na bibiliya kandi naho honyine yabivuze muri zindi nzandiko zose yanditse habaga abagore n'abagabo ariko ico kibazo cigeze kivuka cavutse gusa mu muco w'abakorinto murakoze reka mbabwire ikibazo reka mbasubire gatoya ku banyamurenge niyo ndi guhugura abagore baza bakunda kubaza ico kibazo ariko nkababwira ngo kwambara igitambaro ntabwo ari umuco wa gikirisitu ni umuco wa kinyamurenge kubera yuko abagore b'abapagani bakira abanyamurenge mu manyamurenge sibyo bahoraga bambara ibitambaro bazaga bazambara kubera ko ari abakirisitu oya bazaga bazambara kubera ko ari umuco wo kubaha abapagani bazaga bambara ibitambaro batarakizwa sibyo wari umuco ariko ntabwo ari ntabwo ari idini ntabwo ari by'umwuka wera ni umuco kuzambara abanga babazambaye ntakosa bafite no kutabyambara ntakosa bafite kuko si umuco wacu wari umuco w'abakorinto bicoge murakoze naje ikibazo mfite kiri mu rwandiko Paul yandikiye Abefeso muri zino ntwaro yabandikiye iyi ntwaro yanyuma ivuga ngo musengeshe umwuka iteka uburyo bwose bwo gusenga se gusengesha umwuka iteka no gusenga Yesu yabwiye umusamariya kazi aramubwira ngo igihe kirageze aho umutazaje musengera ku misozi ariko abasenga data mu zukuri basengera mu mwuka no mu kuri hari ibihugu bibiri tugomba gusengeramo kuja ku musozi ni byiza sibyo ariko umuco wo kuja ku musozi ni umuco wo kuvuga ngo ahandi Imana ntihari kandi umuco ihame rya bibiri yarevuga ngo Imana ibahehe hose niba uvuga ngo uraje gusengera ku musozi ni ukuvuga ko hano nta mana gihari wayikuye hano ntayibaho iririya ku musozi ariko ubundi Imana iba ahantu hose nico gituma bababwiye ngo ntago bikiri ngombwa kuja kuri Gerizimu no kuja ku misozi hejuru aho uri aho wicaye uri mu mwuka urasenga gusengera mu mwuka nkuko waruvuze aho wicaye wewe ushobora kuba uri mu kazi ukora ariko uri kumwe n'umwuka ugasenga ugahishurirwa kandi Imana ikakumva ugashobora kuba uri no mu modoka Imana ikaguhishurira ugasenga ucecetse ikakumva nubundi yaravuze ngo nuje gusenga neza usaje mu nzu yawe ukinga ibyumba hanyuma usenge ngo data wo mu ijuru uzumenye ibyibanga sibyo azakumva azagusubiza kuko ngo aje namenya icyo dutekereza tutaranasenga usengera mu mwuka ni ugusengera mu bwenge hariho ibintu bitanu biza bigaragaza imbaraga z'amasengesho harimo ico kintu warubajije gusengera mu mwuka ni ugusengera mu bwenge ukanasengana n'ubwenge usengana no gusenga n'ubwenge n'ukumenya amagambo uvuga n'uhayo yabwira uwariwe kuko Imana si nkatwe ifite ubwenge buhanitse buturuta kumenya kuyibwira rero
nukuba ufite ubwenge ubwenge bwiza bw'Imana yumva buzi kubwira Imana no kumenya nayo ikamenya kugutega amatwi murakoze cyane ndabona umuyobozi hagurutse okay ufite ikibazo ego marangi ngihe nibaza sinzi niba kitari buze gore n'izinyigisha ariko reka nkibaze nta kibazo Yesu aje kuja mu ijuru yabwiye abigishwa arababwira ngo simba size mwenye naho gomba sigiye umwuka wera abari wowe uzabana namwe ndakeka ruko ese yabwiraga abakristo gusa cyangwa yabwiraga abapagani gusa cyangwa yabwiraga twese cyo ni kibazo ca mbere icya kabiri iyo umuntu apfuye ku rugero yishwe n'imodoka umuhanda haba bari umubiri ari kumwuka kabari ugenda bikagaragaza ko umuntu yapfuye eske umwuka ni uba wababaye cyane ku buryo umuntu apfa niwo wa mwuka Yesu yasize avuze se murakoze cyane ngize neza ikibazo cyo cyambere Yesu yabwiye abigishwa kubirebana n'umwuka yabwiraga abigishwa bi uri kunkurikira urasa naho yarangaye atari kumwe Yesu iri jambo yaribwiye abigishwa be arababwira ngo nintagenda umwuka ntazaza ariko ningenda nibwo azaza kandi naza azabana namwe azagumana namwe azakorana namwe nabijya bindi byose ntagiye kuvuga abo yabwiraga nabigishwa kandi abigishwa ico gihe nibo bari bahagarariye itorero turimo none nibo bari bahagarariye abizera nibo bari bahagarariye abakristo abapagani ntibashobora guhabwa umwuka wera kubera yuko tibamuzi tiyaba muri bo tiyabana nabo tiyakorana nabo ariko umwuka wera ubwirwa itorero ubwirwa n'abakristo kubera ko aravuze ngo azaza azabana nabo nabizera Narifite kibazo nanze. Akindi waruvuze ngo umuntu agonzwe n'imodoka mu muhanda agapfa. Iyo umuntu agonzwe n'imodoka mu muhanda. Haba bari umubiri ari kumwuka kabari ugenda. Eske umwuka ni wo wa mwuka Yesu yavuze? Oya. Umwuka Yesu yavuze nuri ya wamanutse wa munsi wa Pentecoste. Sibyo? Ariko umwuka uri muri twebwe ni wa wundi Imana yaduhaye umunsi rema umuntu rema Adam yaravuze ngo yahumekeye mu mazuru umwuka w'ubugingo niwo tugendana iyo umuntu apfuye uzusubira iyo wavuye umubiri nawo ugasubira mu butaka aho wavuye murakoze cyane Imana ibaho umugisha mwikomera amashiko muri abana beza kibazo narifite ku cyumweru muvuga butumwa watubwirije yaratubwiye ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye ariko usomye muri Yohana kandi yarabisomye muri Yakobo yes. Muri Yohana aravuga ngo umurimo w'Imana ngo nuko abantu bamwizera Yesu yari kubwira abafarisayo jewe mbitegere numva aya magambo arasa navuguruzanya kubera kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye Yesu aravuga ngo umurimo w'Imana nuko abantu banyizera muri byombi niki kibanziriza ikindi cyangwa nuko bisa murakoze cyane umurimo Yesu yavuze nuko mwizera uri kumva umurimo Yesu yavuze nuko mwizera kandi kumwizera ni umurimo bavumvise ko ari umurimo kwizera ni umurimo ni ukuvuga ngo ubuhaye ukora kwizera ni ibikorwa biriho ni umurimo icya kabiri iyo wizera wizera umwami kandi